Umugabo we w'umunyamahanga wirirwa mukindura ijoro ryose. Ariko rero njye, ariko se Vestine, mwabuze abagabo koko? Kugenda mwirukira abagabo, muhubukira abagabo, ngo mubonye abagabo. Umuntu nta n'ibyumweru 2 mumenyanye ngo uragiye urarunga. Mwabuze abagabo. None se ko bavuga ko yakurikiye amafaranga ya Kanawe, wowe amafaranga wagomba kuyakurikira? Ni amafaranga yakurikiye. Ni kwa kundi nyine birukira abagabo ngo ubonye umugabo, ukagenda ugahubuka ngo ubonye umugabo. Ngo ni kwa kubona ishitamba. Ugata n'urwo wambaye. Abakobwa mwe mwabaye gute? Buriya murumuna we aracyashatse? Kandi uri umukristo. Kandi yaramubwiye, hari video bakoze, abwira murumuna ngo shawu nindamuka nkubonye ushatse ukiri muto, ngo ibintu nzagukorera ntabwo ari ibyino. Kandi yari akiri mu kwa buki. Hanyuma ubwo hari amezi 2 bamaranyira. Nayo. Bakoze ibintu. Abiri. Amezi Abiri 2 hajya. ararenga. Anzi kari nk'abirira. Bacakanye ryarese. Oya, naramutanze. Kandi uracyarurimo. Kandi uracyarurimo. Banegaga iminsi 3 ngo aba ba Vestine baragiye. Babanga. Niwe se bamaranye iminsi ingahe? Oya, namutanze gushaka kuko ndabyibuka. Wowe ururambyemo rero. Ukoresheje irihe banga wowe? Ni iry'ubukene. Abakene ngo nta kintu bapfa. Yaga, tubabarire, turagusabye. Tubwire iby'urugo. Urugo koko biroroshye ko umuntu yakomeza kurugumamo akaresista. Urugo ni ukwihangana. Cyane cyane nk'aba bakobwa bagiye bagenda bakurikiye amafaranga. Ujya kubana n'umuntu ngo mumukurikiyeho ibintu runaka, nta rukundo ntaki, ukagenda ukizirika ku muntu. Ni ukwihambira ku kibazo ejo cyangwa ejo bundi. Eba ni ukwihambira ku kibazo. Ni ukwihambira ku kibazo. Kwihangana byamunaniye. Hari igihe kwihangana byanga. Ariko ikibazo ko nta n'umwaka urashira. Kubana n'umuntu aguporofise. Aguporofise utamushaka. Nawe urimo urakoresha amagambo akomeye. Vestine yayifashe igihebe. Akiri muri bya bindi mwe urabona ahita afatira. Hasi ko nabonaga mu mafoto bishimira. None yaka. Wowe uramugira inama ki? Aruvemo. Oya, arugumemo bigende bi. Naruvemo rwose hakiri kare ahubwo. Hakibona hakiri amara. Ataranabyara. Mbese namukura amenyo cyangwa akamumena ijisho. Urumva asigara aramuhondagura. Ubwo ntiwamenya ibibera mu nzu, ejo namutera icyuma cyangwa se ugasanga aramwishe. Yahunga hakiri. Ariko ngo abanyamahanga ngo barakindura. Ngo nta mikino. Bana icyo banapfuye. Umwana ataragaragara ko ari keza ra. Keza cyane. Ubwo aramubaga. Ari singo yasenga ndisugira. Aramubaga. Ngo natatu. Aramwotsa. Wabona umwana resistance yarayibuze. Umwana yarabuze resistance y'amasaha 3. Aricyo bapfuye. Ariko se buriya imbuga nkoranyambaga niho hantu heza umuntu kuza gutangariza. Aho gutabariza. Ubuzima bwe. Yakabona umunsi wanazanye n'umugore uza kuhitubwira. Yagiye kuri yakatana bivuze nzovu yabitubwiye. Bagafunga ingege. Muri Burkina Faso se abarimu. None se nuza nari kubukora. Ese ubundi wa mukobwa nenzi ko ari muri Canada yakubitiwe he online? Oya, uriya mupasiteri wundi uri kubukora ni ndera. Gafaranga Bishop yaratashye. Yarafunguwe. Oya se. Yarafunguwe. Yanavuye ku mazi we na madamu. Yatashye mu kabari. Yatashye wasinze. Uriya madamu yamusabiye imbabazi. Bari no ku mazi none yavuye Rubavu. Oya, uriya Vestina niba adashoboye kuruvamo natanga ingegera bayizirike. Umuntu aragutoteza niba atagushaka rero no kugonda ngo bazirike ingegera. Ni umunyamahanga se bivuze ko atafunga. Ahagaze ngo umukobwa yabivugiye he? Kutubabariza umwana. Umukobwa yabivugiye. Oya, ku rukuta rwa Instagram. Itari fake account? Yaciye amarenga. Itari fake account? Oya, kandi ariko bavuga ko ngo yaciye amarenga. Yaciye amarenga ati rwose ariko yewe ndatabaza ndakindura. Arakubitwa n'imfungwa zitagikubitwa. Ariko buriya Patrick, nanone tujye twongera tugaruke ku bagabo. Yego. Buriya kugira ngo umugabo agere kuri level yo kubangura urushyi. Hari abagabo batagera kwihangana. Ibintu biba byamaze gukomera. Hari abagabo batagera kwihangana. Yageze kure. Niko shane. Yageze kiza vuga yageze kure. Wenda wewe waba warakundanyeho n'umuntu, sibyo? Noneho uwo muntu akaba atari aggressive, ariko rimwe ukamukorera ikosa ukabona yakubanguriye urushyi. Wari wabona umuhungu apfa kurekura urushyi gutyo gusa umuntu atakoze amakosa? Ariko hari abahungu babiyenza. Oya, ntabwo ari ukwiyenza, ntabwo umuntu w'umugabo yapfa kurekura urushyi. Umugore we basezeranye nta mpamvu ihari. Hari abagabo bari abasinzi, hari abagabo bari abasinzi biyenza. Umugabo wasinze utakubaza inyama kandi yahashye ibishyimbo. Nubona umugabo yakubise umugore seri, nubona hari ahantu habura, ahubwo ubona umugabo yakubise umugore umenye ko biba byamurenze. Icyo ngicyo abantu bo hanze bakunda ibiryo cyane. Bapfuye ibiryo yatetse bike. Vestine ntakunda kurya, ntakunda kurya. Buriya Vestine nawe ashobora kuba yaramubwiraga ati uretse kuri gahunda ntabwo barasezerana kandi barakoze ubukwe. Vestina hari ukuntu uvuga ko aba agifite amaraso ya bwana, aba atabishaka buri kanya. Ariko umwana w'imyaka 20 ntabwo akwiye gushaka, nuko tutatubivuga abantu ntibabyumve. Umwana w'imyaka 20, 22, 23, ntabwo 23 afite Vestina. Ashobora kuba niba ari myinshi nka 22 wenda. Uwo mwana aba agikeneye kurya isi, aba agikeneye kurya iraha, n'udusore tukimwandikira, wenda ni na message yabonye inbox, urumva bakayipfa. Uwo mwana wundi w'imyaka 23, 25, umukobwa agomba gushaka umugabo nibura ku myaka 27 kuzamuka. Kandi mwanga kuba tekereza nk'uyu mwana w'umukobwa twiteranye ufite imyaka 19 ngo uramushaka. Abana bakimutereka niyo nkawe ufite 19 ubu nkawe kuko tutabeshye ntabwo iruzura. Abakeneye gukina, abakeneye amasaha 3. Mwakwikubitanira winaniriwe ufite imyaka 40 ugatangira umwana kumutaka mu. Oya, ni ukuvuga ngo ahubwo buriya Vestina muri kuvuga ngo baramubaga, wasanga bagura mugabo adakora. Rero Vestina wenda amuraza muri hindukira, umugabo wenda nta kigenda, nk'abo bana bagishyushye ahubwo nibo bishaka buri kanya agakuraza muri hindukira. Waba rero uriya kamwana w'agatege gakeya ugahita ukubita, ugasanga rwose ni ariko ikintu kiri buriya gusa n'uwahindukiza umuntu kenshi. Yewe buriya ndagerageza gusa ni nk'abandi bose. Ariko bereka ngwize ukuri, kugira ngo abantu bagere kuri etape kwa ngo reka dutandukanye biba byaranze. Yakagiye kuzagwa se muhungu yaramaze gukunda kwe warankunda bangira ute kugira ngo abantu bajye kuri level yo gutandukana Jay ibintu biba bikomeye, biba byakomeye. Nawe ugira buriya hari ikibazo gikomeye niba Vestina yatangiye kujya atangira kurya inki. None se none tuvugisha ukuri ko wenda yanamukubitaga wenda simbizi neza, ugira ngo ubwo yagukubita akabona wayipostinze ntabwo inki ziyongera. None urumva buriya kugira ngo Vestina agere aho abitangaza byari bimaze igihe, ntabwo aribwo bwa mbere. Buriya yari yihanganye bihagije, ariko mipango ibi si byongera gutera abantu si ubwoba bwo gushaka, ibi si byongera gutera abantu ubwoba bwo gushaka. Buriya nka murumuna witwa Dorokasi buriya ngo biracyoroshye ushaka kwa Dorokasi, oya birakomeye cyane. Abona mukuru we bimubayeho, mama wabo nawe ahise abikuramo isomo bikomeye cyane, bikomeye cyane. Wowe uracyashatse? Nyewe ibintu rero nari mbifite muri gahunda, ndabizi se nakubazaga aho se yakabagira inama Jay agashaka umugore. Hari ingeso abakobwa bagira yo kubona umutipe afite amafaranga, yego, ukagenda ukamukunda ukarenza urugero kandi we wenda atagushaka, yego, waki ari kugira ngo wenda mugomba kwenjoyinga gusa mukarya ubuzima, ariko ukamuprofita cyagiye mukiri mu rukundo rw'aho ngaho, ukamuprofita nta santima agufitiye zo kubana, yego, ukabura mukaba murabanye, ariko biri aho ngaho mu minsi iri imbere akaba araguhararutse nta rukundo rurimo. Gushaka bya bindi by'agahararo. Ese ubu yaka wowe uhararuka umukobwa mu gihe kingana gute? Oya, buriya hari ukuntu umukobwa mushobora kubonana uwo munsi cyangwa mugakubitana wenda wisindiye ushaka kumutoneka gusa ukikomereza, akaba kwihambiyeho akaba kuzanyeho ibintu by'inkundo birenze, mukagenda mukabana ariko wowe nta santima nyinshi mufitiye. Ntabwo babyumva. Hari igihe ubona umwana ariko anateye, hari igihe ubona ari sawa ariko atari ibyataka. Yareka kukwihomaho. Hari igihe umuntu Hari igihe mba kugusamura gusa kugira ngo wenda ungabanyirize umuriro, ariko apana kunyizirikaho. Kugira ngo unsamuze gusa. Umukobwa ari kukwizirikaho ntakuveho. Abasore ntabwo bazongera kwicarana nawe mu kabari, muragenda uvuga ibyavugiwe mu nama y'ubushize. Oya, buriya hari ukuntu abakobwa nabo bihambira cyane, ukagenda ukizirika ku Ariko ubwo abakobwa barihambira cyane kuri abasore, abakobwa turabeshya. Nta mukobwa wakwihambira aho utamenetse uko umushaka. Hatangira yuko, ariko nyine igitangira ni wowe utangira step ya mbere yo kumutereta, noneho umukobwa wenda akazakwihambiraho, ariko ari wowe wateye intambwe. Ese abakobwa ntibiteretera? Ntabwo mbana sindahura nawe. Hari umusore wari witeretera shani. Wenda we ntarabikora. Urakoze cyane. Ariko hari abakobwa rwose ngiye bari hanze aha, none se cyane cyane nk'abadiaspora kazi. Abadiaspora kazi. Ariko abadiaspora nibo bantu ba mbere biteretera we. Uzi ko abona umusore online kuri Instagram agatangira kujya amwandikira ngo ngiye ntuye Chicago, ntuye Texas. Noneho umutipe nawe yaba yarakubiswe hano, yabuze iryo cupa, umukobwa agatangira akajya gutamwa amadolari, ugatangira ukanywa byeri, ukagura agapantaro keza ukaka, ati mfite sheri muri Amerika. Ntabwo yakani nk'abanga umaze gutereta. Njye nta mu diaspora ndatereta, sindanatereta. Njye n'uriya wanjye yaranyiterete. Reka uriya mugore wawe. Yaka ni bogare. Nagase. Ntabwo ndi bogare nta nubwo ngenze. Yakurikiyeho ubusitani. Yakurikiyeho ubusitani. Yanyitereteye rwose. Yakurikiyeho ubusitani. Yaka twisoza n'icyo wabwira abantu. Gusa njyewe. Yego. Njye twahuye nanjye mukeneye. Yego. Kuko njye nari nkeneye umugore rwose, naranabisengeraga. Yego. Wakunda umuntu ajya mu butayu akajya gusenga. Wagiye mu butayu. Mana nk'umukobwa nk'uyu akamara umwaka asengera umugabo. Yego. Yaramubuze. Yirirwa mu ishyamba ari gusenga. Umwana uzampa umugabo. Yego. Nanjye nari nsigaye mfukama ngasenga. Ugasaba umwana umugore. Ati mana wazambabarira rwose. Kandi waramubonye. Kandi waramubonye. Aranizana rwose. Okay. Yaka. Ubwo reka dusubire mu kanya rero. Asante sana.